misozi n'ibibaya bya Kunene mu mpinga z'amajyaruguru ya Namibia hari ubwoko bw'abaturage bataracogozwa n'ihindagurika ry'ibihe cyangwa imbaraga z'iterambere. Ndavuga Abahimba. Uyu muryango gakondo ni ikimenyetso cy'ubwirinzi n'ubudatsimburwa bw'umuco, aho imigenzo, imyambarire ndetse n'imyumvire byakurikiranye ibisekuru byinshi bidahungabana. Mu gihe isi yose iri mu muvuduko utarondoreka w'ikoranabuhanga n'iterambere, Abahimba bakomeje kuranga ubuzima bwabo n'ubwenge bwo kubaho bushingiye ku mahame y'umuryango, ku bworozi no ku bunyamuryango bw'akataraboneka. Abahimba ururimi rwabo ni Otjiherero kandi ni igice cy'umuryango mugari w'Ababantu bamenyekanye mu mateka yo kwimuka no gutura mu butayu bushaririye. Uburyo babaho bwubakiye ku bworozi bw'inka cyangwa ubutabazi ndetse n'inshingano butuma icyo cyungo gihenze kiba umutima w'ubukungu n'imibanire yabo. Imisatsi yabo ifite imiterere n'amavuta ya otigize bibaranga nk'ikimenyetso cy'ubwiza, ubusugire ndetse n'ibanga ry'umuco. Inzu zabo za kinyamwijima zigaragaza imibanire yihariye hagati y'umuntu, urubyiruko n'inka zitaweho nk'ingobyi y'umuryango. Kugira ngo dusobanukirwe neza imiterere y'umuryango, ni ngombwa kurebera Abahimba mu ndorerwamo y'ubuhanga. Ndavuga imiyoborere yabo ishingiye ku bisekuruza, imyemerere y'abazimu n'igicaniro cyera kibahuza n'Imana, ndetse n'uburyo bashyira imbere urusobe rw'umuco mu gihe bahanganye n'ihindagurika ry'ibihe byo muri iki kinyejana. Ibi byose bituma Abahimba baba urufunguzo rwo kumva ko umuco ushobora gucengera ubuzima kandi ukawuyobora, mu gihe abandi babivamo cyangwa bakabihindura ibisanzwe. Iyi ntangiriro ni umwanya wo gutangira urugendo rwo gusobanukirwa imiterere, imigenzo, imibereho n'akamaro k'uyu muryango. Urugendo rudufasha kubona ko umuco atari inkuru y'ejo hashize, ahubwo ari ikirahure kireba imizi yacu n'ejo hazaza hacu. Iyi ni Eco Plus, urubuga rw'inkuru n'ibyegeranyo bicukumbuye. Mbahaye ikaze. Imena Tour and Travel Agency ni kampani ikuzaniye serivisi zitandukanye zikenerwa n'abantu benshi kandi bikajyana na serivisi nziza utasanga ahandi. Niba hari umuntu uzi uri kuza mu Rwanda, duhuze nawe tumushakire hoteli nziza cyane yo kubamo n'ibindi byinshi yakenera mu Rwanda cyangwa hanze yarwo. Dukorana n'amahoteli yo hirya no hino ku isi, dukata amatike y'indege, ibyo bikajyana na serivisi nziza cyane. Dukorana n'ibigo bishinzwe ingendo ku buryo ushaka imodoka ihendutse gukodesha wayibona kuri make cyane kandi mu buryo bworoshye. Dutanga ubwishingizi bw'ingendo kubifuza kujya ahantu hatandukanye, abifuza visa namwe ntabwo twabibagiwe kuko tubibakorera kandi mu buryo bwizewe. Umwihariko wacu nuko abantu bajya Dubai, mu Buhinde, mu Bushinwa, Gwanzu, mu Kizwi Gorora kuko tubitaho cyane. Dukorera i Kigali mu nyubako ya Mike mu igorofa ya 2. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri izi nimero za telefoni zikurikira: 078 05 86 106. Ese ubundi Abahimba ni bantu ki? Abahimba ni ubwoko bwa kera bw'Ababantu batuye mu majyaruguru ya Namibia no mu majyepfo ya Angola. Ni abantu bafite inkomoko ku Baherero, ariko bakaba baragumanye imico gakondo kurusha bene wabo. Ni ubwoko bwamenyekanye mu mateka y'isi kubera ubudahangarwa bwo kurinda umuco ndetse n'ubuhanga bwo kubaho mu butayu burimo ubushyuhe bwinshi. Abahimba babarirwa hagati y'ibihumbi 50 ndetse n'ibihumbi 60. Bakaba bazwi nk'abantu bafite ubuzima bujyanisha ubwenge, umuco n'imiterere y'ibidukikije. Abahimba batuye mu karere kagizwe n'ubutayu bw'amayaga, imisozi y'amabuye n'imikomokomo y'amatongo ya Kunene, ahantu hari imvura nkeya, ubutaka bushaririye, ubukene bw'ibimera n'ihindagurika ry'ihangana ry'ubushyuhe butuma ubuzima bwabo bushingira ku guhora bimukira aho inka zibona amazi cyangwa ibyatsi. Gutura mu misozi itari imbere y'iterambere rya none bituma bavoma imbaraga mu bisekuru byabo, bityo bakarushaho kugira umuco ukomeye. Ihame ry'ubumwe bw'umuryango n'ubushobozi bwo kubana n'ibidukikije bigoye kurushaho kugira ngo babihunge cyangwa babihindure. Ihitamo ry'ibi bice riduha ishusho y'abantu batashaka gutandukana n'iremwa ribazengurutse n'ubusabanira amana bava mu miterere y'ibi bice.
Uburyo abahimba babaho bushingiye ku bworozi bw'inka ndetse n'ihene, bwatuma habaho mu mikoranire ndetse n'imikorere yihariye yo guhinduranya aho batuye bashakisha ubwatsi n'amazi, bikaba bituma bahora mu rugendo rufite gahunda ndetse n'isesengura ryo kubungabunga ubuzima bw'inka zabo, ari nako bituma amakoraniro yabo akurikiza inzira yo gusigasira umuryango wabo wubakiye ku mikorere ya buri wese, aho abagabo baragira, abagore bakama, abana bakigishwa imigenzo yabo, byose bigahuza imibereho n'uruhare rw'inka mu guhanga ubuzima burambuye. Kubaho kwabo guteye gutya bigaragaza ko ubworozi atari gusa ubukungu, ahubwo ari filozofiya yo kubaho igena uburyo bw'imibanire, inzira y'ubuyobozi n'imyumvire ku buzima bwabo bwose. Uburyo abahimba basiga umubiri wabo amavuta ya otigize ni igikorwa cyimbitse mu murongo w'umuco wabo, gihuza isuku, ubuzima n'ubusobanuro bw'ubwiza butari ubw'amaso gusa, ahubwo bugaragaza kwihesha agaciro no gukomera ku muco w'imiryango yabo. Iri funguro ry'amavuta n'ifu y'umutuku ritatuma gusa uruhu rwabo rukomera, rukazorora kandi rukarindwa imibu n'izuba gusa, ahubwo rusobanura isano y'umugore n'isi aturamo, ku buryo imiterere y'iri rangi ritukura iba n'ikarita igaragaza ishusho y'umuco wabo ku isi. Ubu busa bwabo bugaragaza ko ubwiza mu muhimba ari ururimi ruvuga ku buzima bwe, umurongo w'ishingiro ry'abakurambere, no kugaragaza ko umuco ubaho mu mibereho ya buri munsi. Imisatsi y'abahimba ni igice cy'ingingo ndende y'ubuzima bwabo, kuko igaragaza imyaka, ubusore, ubushake, imiterere y'umubano n'uburyo umuntu areshya n'inshingano mu muryango, bityo uba ari ururimi rutukura rw'amateka n'umuco. Abakobwa bagira imisatsi ibafasha kumenyekana nk'abatarageza ku myaka yo gushyingirwa, mu gihe abangavu batangira gushyiraho otigize ngo berekane ko bageze mu rugendo rujya mu busore. Abagore bashatse bo bafite imisatsi miremire isobetse mu nsina n'amavuta igaragaza gukura no kugira inshingano, naho abagabo bakagira imisatsi iberekana niba bakiri ingaragu cyangwa bashatse. Ibi byose bigaragaza ko imisatsi ari ibimenyetso by'uwavutse, ubuzima yanyuzemo kugeza ubu, ndetse n'amahame y'ahangana. Imyambarire y'abahimba ishingiye ku kuboha no gutunganya uruhu rw'amatungo, bikabafasha kwirinda ubushyuhe kandi bikabaha isura iranga umuco wabo, igashingira ku ndorerwamo y'ubuzima bwabo nk'abantu b'ibyaro. Abagore bambara imyenda migufi ibemerera kwita ku mirimo ya buri munsi yo ku rugo no ku matungo, kandi bagashyiraho imitako ikomeye ikozwe mu cyuma, amashyi yo mu nyanja n'imikufi y'indirimbo z'umuco. Ibi bikaba ari uburyo bwo gutanga ubutumwa ku cyubahiro cy'umuryango, umubano wabo n'inka n'amateka yabo bwite. Abagabo nabo bambara imyambaro yoroshye ituma bagendana n'ingorane z'umurimo wo kuragira, bityo imyambarire yabo yose igahera ku mubano bafitanye n'ibidukikije ndetse n'imirimo yabo. Ibyo abahimba bemera bishingiye ku kurema isano hagati y'abazima n'abakurambere, aho okuruhu cyangwa se umuriro udacogora uri hagati y'umuryango uba nka moteri y'ihuriro ry'ubuzima bwose bwabo. Kwizera ko abazimu bafite uruhare mu gutanga imvura, amahoro n'imigisha bituma imihango yo guterekera iba ingirakamaro kuruta ibindi bikorwa byose. Umuryango ugira umuyobozi w'umuriro wera ufite inshingano zo gusabira umuryango wose, ku buryo ubuzima bwabo bwose buvugana n'ahakuze bwambukirwamo n'imbaraga z'ahandi. Iyi myemerere ifata umwanya ukomeye kuko hari inshingano ndetse n'ishingiro y'umutekano wabo wo mu mwuka. Mu gihe ubutumwa bw'isi butangira kubageraho, abahimba bahura n'ihurizo ryo gukomatanya imico yabo n'ingaruka z'ubukerarugendo bushobora kubasura nta guheshanya.
aho hari abashaka kubafotora nk'ibitangaza aho kubasobanukirwa nk'abantu bafite umuco ukomeye. Ibi byiyongeraho ikibazo cy'impinduka z'ikirere zituma ibyatsi n'amazi byuma, bisaba aborozi gukora ingendo ndende zishobora gusiga imiryango ituzuye. Iterambere ry'imijyi rituma urubyiruko rwinjira mu mateka y'isi yihuta, bikabangamira iteza imbere ry'umurage wabo. Ibi bibatera ihurizo yo kugumana umuco utavangiwe n'iterambere ritari iryabo. Imihango yo gushyingirwa mu Bahimba ikurikiza inzira z'imiryango zishingiye ku guhanahana inka nk'ikimenyetso cy'icyubahiro n'ubusabane, aho inkwano iba atari ubutunzi gusa ahubwo ikaba inzira yo guhuza imiryango bibaye ngombwa, ndetse no gutangiza ukwezi gushya ku buzima bw'abashyingiranywe. Gushaka ntibishingiye ku rukundo rw'ubu, ahubwo bushingira ku micabiri y'imiryango, ubuyobozi bw'inkomoko n'ibikenerwa mu gutanga ubuzima bushya mu muryango. Umukobwa ugiye gushyingirwa ahabwa inama n'abagore bo mu muryango, naho umuhungu akigishwa inshingano zo kurinda inka no gutanga urugo. Bityo ubukwe bukaba inzira ihuza imiryango, ntibube igikorwa cy'abantu babiri gusa. Buri munsi abagore b'Abahimba uba ari urugendo rwo guhuza imbaraga z'ubukorikori n'inshingano z'inzu, aho batangira umunsi bakama amata, bagakorera abana, bagatunganya amazu, bagahanga imitako, bagakora amavuta ya otigize, ndetse bagasura inzu y'umuriro wera, bagasabira umuryango amahoro. Uruhare rwabo ni urufatiro mu gusigasira umuco n'ubuzima bw'umuryango, kuko aribo bakurikirana gutuma inzu itunganye, abana biga imigenzo, n'abagabo bafite ibyo kurya n'amata. Ubusobanuro bw'ubuzima bwabo ntiburi mu mirimo myinshi gusa, ahubwo buri no mu kugaragaza ko umugore ari umutima w'urugo n'ihame ridasanduka ry'umuryango. Abagabo b'Abahimba barangarana inshingano zo kurinda inka no guhitamo aho bajyana ubushozi. Ibyo bigatuma umunsi wabo uba mu ngendo, mu misozi, mu mashyamba no mu butayu, bashakisha ibyatsi n'amazi byari gukora ubuzima bw'inka neza. Nibo bafata ibyemezo bikomeye ku muryango, bagahuza imiryango mu biganiro, bagashaka amahoro n'ubusabane hagati y'abaturanyi. Umugabo ufunze inka neza aba ari umuntu w'icyubahiro, kuko umutungo w'umuryango ubarirwa ku mbaraga zo kurinda ibyo atunze byose. Uruhare rwabo ruba inshingano z'ubushishozi, icyubahiro n'uruhare rwo kuba umusingi w'imbaraga z'umuryango. Imiterere y'imitunganyirize y'imiryango yabo ishingiye ku muco w'imiryango ibiri, cyangwa se double descent, aho imitungo igenda ku ruhande rwa nyina, mu gihe ubuyobozi bw'ishingiro bugenda ku ruhande rwa se, bigatuma imiryango yose ibona uruhare rufatika mu buzima bw'umuntu. Ubu buryo bwanditse neza mu mateka y'abakurambere butuma nta muryango uvutswa uruhare mu mibereho y'undi, bikarinda amakimbirane yo ku busa, kandi bikubakira ubuyobozi bwubakiye ku bumwe bw'imiryango. Ibi bituma umuryango uhorana uburinganire bw'uko buri ruhande rufite ijambo mu mibanire yose. Iterambere rigezweho rihindura isi ya buri munsi riziye mu bice by'Abahimba, ritanga ihurizo rikomeye kuko ryinjirana imbaraga z'amashuri, imirimo yo mu mijyi, itumanaho n'ubukungu bushingiye ku isoko. Bikaba bishobora gutuma urubyiruko rutangira kurebera umuco wabo nk'inyigisho z'ishusho ya kera. Abakuru bo bagerageza kubwira abato ko kwiyambika kimwe n'abandi bidashobora kubahesha umwanya mu mateka yabo, ariko amateka y'isi ibigenga abinjiza mu bindi bitekerezo. Ibi ntibivuze ko umuco ushira, ahubwo bivuga ko Abahimba bashyirwa mu nzira yo kubaka uburyo bushya bwo kubamo, byubahiriza umuco ariko bukira n'igihe. Ugereranyije Abahimba n'andi moko yo muri Namibia n'akarere kayikikije, Abahimba bagaragaramo ubudatsimburwa bw'irangamimerere n'umuco, kuko bagumana imisatsi, imyambarire n'imigenzo bya kera, mu gihe Abaherero benshi babaye mu mijyi bagendera ku myambaro y'abakoloni. Abasani
babaho ku buhigi n'uburobyi butandukanye cyane n'ubworozi bw'Abahimba, naho Ovambo bakaba ari ubwoko bwashingiye ubuzima ku buhinzi, ku mipaka y'amashyamba no gutura mu mijyi. Umuhimba rero aba hagati y'isi ya kera ndetse n'isi nshya, ariko agakomeza kumenyekana nk'ubwoko bufite umuco utangaza amahanga, ukaba ari icyitegererezo cy'uko umuco ushobora kuramba nubwo waba mu bihe bikomeye. Mu gusoza, Abahimba bagaragaza ishusho y'ubwoko bwabashije kubungabunga umuco, imigenzo n'imibereho yabo y'akataraboneka mu gihe isi ihindagurika mu muvuduko mwinshi. Uburyo babaho bushingiye ku bworozi, imyambarire yabo, imisatsi, imyemerere n'imitunganyirize y'imiryango bigaragaza ko umuco ushobora kuramba iyo ushingiye ku ndangagaciro zikomeye. Ahubwo bahura n'imbogamizi z'iterambere n'impinduka z'ikirere. Abahimba bakomeje kuba icyitegererezo cy'uko kubaha inkomoko n'umuco bitanga imbaraga zo gukomeza kubaho mu bwisanzure ndetse n'icyubahiro. Inaha dusoreje, nakoze cyane kubana natwe. Njye nari Fabrice, umuhungu wanyu nk'ibisanzwe, ukugezaho ubucukumbuzi bwihariye hano kuri Eco Plus, urubuga rw'inkuru n'ibyegeranyo bicukumbuye. Bye bye.